Bishaje bishaje, bya byuma. What? Yesu! Ibyuma ndabifite, ibyuma ndabifite. Ese ubundi ikiro nangahe? Ni make make, ni 200 gusa. 200 se ni ibiki? Vuga mu Kinyarwanda akagoma wowe. 200 ni 400. Okay, ndi kukubaza ngo ikiro cy'ibyuma bishaje nangahe? Wise ikigoroba, wise iki saa sita, wise igiki? Igihe nakubwira ko ari 200 ntabwo wumva. Gutanga amafaranga make, uzi ukuntu ibyuma byahenze? Urarinda uvuga ngo byaruriye, ni wowe wabyurije. Uruganda ni urwa nyoko, ni urwa so, ni urwa mushiki wawe? Ikiro urampera amafaranga 1000, cyangwa wagize ngo ni ikiro cy'ibiti ngiye kukugurisha? Siko n'ibiti tubigura. Ikiro cy'ibiti nangahe? Ibiti tubigura ku kiro, ahubwo dupima kuri metero wowe. Ukuntu nihanganye, nagabanyije ikiro. Nutamera 800 utaha iwanyu. Ahe, ibyo byuma byawe birakamwa, birimo diyama, birimo zahabu, birimo iki? Yesu! Bro, ni ibyuma bishaje birimo ingeso wowe. Ikiro ndakiguhera amafaranga 500, imba utabyemeye toka wewe. Bro, noneho nayemeye. Ariko urakuraho nayo umwenda wanjye wari uciye. Yesu! Ntarebe, tugende njye kubikwereka. Nta byuma ngiye kukugurisha, ni umuti, biruzuye. Umva, ikiro bazaguhera miliyoni, ndagukijije da. Kabisa. Se bari bagiye kubita mu kimoteka, ndabagurisha. Yesu! Ese ko twavuganye ibyuma n'amasahane n'ibasi byose turabita Aluminium wowe. Hey! N'ibindi. Biracyaza, biracyaza, birakire. Amafaranga asusurutse wowe. Kabisa, iyi ni imari kabisa. Ugomba kuzajya ungurira wowe neza. Nareba, akira Dore amafaranga. n'amabati ntacyo atumariye, imvura iguye iratunyagira, nayo Kabisa. nzayagura Yesu! nzabara neza. Narebe, turi kumwe. Umva. Nimero zawe wowe, bika amafaranga wewe. Kabisa. Kabisa kabisa. Imari, imari, imari. Ese ni imvenje, ni ibikoroboyi se, ni ibiki mugiye kugura? Ni amasahani wowe n'amasefuriya. Urarira ku bikomo, urarira mu mabasi, urarira mu biki? Turiyamo shabirana. Ejo bundi wagurishije ibiyiko, asura mu isoko kubigura, mubikira ibanga. Ari uyu munsi ndabivuga pe, ndabivuga munsi, ndabivuga. Reka, nimba ushaka ko bagushyingura uyu munsi. N'amasafuriya. Hey! Aye mite. Burya mubiriraho, mubitekeramo burya. What? Tuzuye, nta bwenge ugira, iki ubona gisha. Agenda ndi kwitegekera imari kandi ibyo ntabyo Usibye wambwiye. ubumara n'ubucucu, wowe ikiyiko uri kubona gishaje. Ibyo ntabwo biba. Ariko wowe, isahani tuzongera kuyikoresha rero. Tuza. Isahani tuzongera kuyirira. Hano ntabwo Ikiro zarayuzuye, zarayigira. Rebe. Umva sha. Iyi sahani, usibye kubeshya, uri kubona n'icyumweru ivuye. Ibyo ntiwabinkangishaho sha, mba ndi kwitegekera imari nanjye nibonera. Hano ndakurahiye. Hey! Aho ngaho jya, ahubwo ubuvange tega nipakirira imari yanjye nigendere wewe. Ese bro, ikiyiko kitagishyize cyo ntabwo ari icyuma. Uri no kubingingira ibyuma byuza, niyo kasigaramo byuza, ntabwo byuza niba wari gukubitwa inkoni. Aka kantu kagira amagambo menshi, niyo mpamvu katakwiye. Ako icyo nzakura n'igipapayi cyakuriye muri toni, Imana izabumva wowe ko twavuze. Irya mbere ngurisha ibyuma bishaje, nagurishije n'ikiyiko kimwe. Icyo gihe papa yandaje hanze. None uyu munsi nagurishije amasafuriya, ibiyiko n'amasahani. Urumva ko no gupfa ndapfa. Ariko n'umwana w'Imana Yesu Kristo, abana b'abantu bamugurishije igiceri kimwe cy'ifeza. Nzayagurisha. Urasaze. Nawe uri kwasa. Urasaze. Unyise umusazi, uraje urabyibona neza. Umunyabyuma ubanza ahantu arenze ibyuma byose bahajyanye. Amasahane nayo yandi waguze ejo bundi uvuga ngo tuzayiriraho abashyitsi baje ejo bundi kuri Noheli, nayo batwaye. Kagire inkuru ngo iki? Nta n'ikiyiko cyasigaye ngo n'amabati bagiye gusakambura, n'amabati bagiye gusakambura. Ngo babijyanye? Eh, n'amatara araje Ibindi arayigurisha. ubijyanye ubu ngubu? Ni umunyabyuma ubanza ahantu arenze. Ahubwo komeza ujye mu bikoma, ahubwo buri. Urasaze cyangwa? Ndakubwiye kandi urabibona neza. Uwo ninde ubijyanye se? Ni umunyabyuma, yari ari guca avuga ngo ibyuma bishaje, ibyuma bishaje. Kamugire inkuru rubanda nese ibyuma, ikiyiko, iparato, ibase, isafuriya, umunyabyuma ni Ndakubwira ngo ariko nutinda n'amatora barayijyana n'igicukana batagisize, inzu yose yasakambuye, nta kiyiko. Ahubwo witegure kurisha intoki, ahubwo Ariko wayigura ibikoresho. Ariko uzi ko wakwiseka ryungu ariko katabeshye? Na. Ibi bintu bikura he? Ntabwo None se mubeshya. imfunguzo n'inzu zifite uwo muntu yanyuze muri kositara? Si we agiye mu nzu, ni Kadoga agiye kubimwihera. Urasaze mwana. Ntabwo. Cyangwa warasaze? Kandi urasanga ari byo. Ngo ibyuma. Komeza utinde, ahubwo na matora barayitwara. Jésù! Ngani aho babipimuriye, bayareba isiniya, isafuriya barayijyanye. Gatsindwe n'ubu ndayabonye, harusha umuntu kugura Mwese nyakubahwa Yesu ko yabambwe ku musaraba azira ibyaha byacu, ngenzi. Ndakwica wowe. Ahubwo si uri kuvuga uzijido nkubise kandi uzira ubusa. Mwese musaba sinzi, mbahane, mbahane, mbahane kabisa. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!